Uraho murakoma amashyo ikaze ku mateka nyarwanda. Nanjye nkaba wigaba wa nkwakuze imbeba y'inyamiro. Imbeba yakuviriye mu mwobo itangira kuzeyira ishaka icyo yarya. Iribwira iti nzi ubwenge no kunshuka biragoye ko nizera bake, ntawe ushobora kumfata. Yikoza hirya yikoza hino, izera inzu yose ariko iheba icyayicira isari. Inyarukira mu kigega, ihingukira kuri Rwagakoco. Irahagarara irashishoza, itegereza uwo mutego, irawuzenguruka. Iratekereza iti nta kabuza ubu nucakura abantu bahimbiye gufata imbeba, ariko bararishwa n'ubusa, njye ntibazamfata. Ihanga ijisho kuri wa mutego, ibona hariho umubumbe w'urugimbu utemba ibinure. Iti nta kabuza dore ikizakora ku mbeba, dore akaryoshye bavuze. Ninkoroho yabishize. Byari ibyo byose ariko sinara no kurwegeza utuzuru da, ngo ninukirize kuko ndumva ruhumura neza. Yomboka, yomboka, yomboka buhoro buhoro, yegera Rwagakoco. Imbeba iratekereza iti mbega ko nta hantu bagira ubwenge buke. Ubibwira ko ntakora kwirisha? Nkomeze nzenguruke, ndetse amezi undi buze kugera kuri ya rugimbu rwose ntacyo mbaye. Irasotasota, igenda itera udutambwe duto duto. Sinzi uko yakomye imbarutse igiye kumva ngo koco, ifatwa mu bujana. Imbeba ikuka umutima, ishaka kuyikiza iby'ubusa, ibihezemo ibityo. Irajwigira itabaza zene wayo ntihaza nimba, ahubwo nyiri umutega baraje. Ayitegeza abana barayica, agatumbi bakajugunyira injangwe. Kinyarwanda baca umugani ngo uhima ipfa arahava. Sinjye warahera umugani. Turagushimira ko udukurikira, uzayibuka no kurangira abandi. Nibagiwe kudukanda hasi kuri subscribe, kunzogera no kuri like. Kadukuze duhurire mu bindi biganiro.